Igitondo cyiza kuri wahisemo gukurikira Isango Star TV mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Nzira ko aherereye hose ukomeje kugwa neza mu bice bitandukanye by'igihugu, abari amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse n'urengera bwaryo, na hano indani mu mujyi wa Kigali. Nzira ko mukomeje kugwa neza ahari kugwa akavura. Nabwira ko mushake ka cyayi cyangwa mwifunge kugira ngo mubashe gukora akazi mumeze neza. Niba rero kwifuza wageze mu kazi, nyaboneka akagerageze kukanuza neza, wakira abakugana nayombi ukwe. Ariko natwe dusaba serivisi, nyaboneka tujye tubikubita agashyi dusabe serivisi twujuje ibisabwa kugira ngo tubashe kuba twayibona tubyujuje ibyo dusabwa kugira ngo tubashe kubona serivisi tugombe kuba tubyujuje. Nyaboneka tuyihabwa ari nziza tuyishimire, nituyihabwa atari na nziza nirwambwe umunsi ku munsi serivisi mbi ntitukazishyure cyangwa ntitukanazemere. Ntabwo rero muri iki kiganiro mba ndiyanye nkanjye Eugene, mba ndi kumwe n'umugenzi wanjye Fiona. Fiona, waramutse gute? Namutse neza Eugene. Reka nizere neza ko n'abadukurikiye bameze neza cyane, ndetse nawe umeze neza cyane Eugene. Yes, ndizera ko nawe umeze neza. Nanjye ndashima Imana, ni amahoro. Ndizera ko n'abadukurikiye kandi bakomeje kuryoherwa na gahunda zitandukanye Isango Star Radio ibashyiriramo zigiye zitandukanye. Urakoze cyane. Reka twongere tubahe ikaze mwebwe mwese abakunzi b'Isango Star TV. Nk'uko mugenzi wanjye arabikomeje agira ati, hirya no hino akavura kagiye kagwa ndetse mu bice bitandukanye, aho bamwe na bamwe bagiye bahura n'ikibazo cy'imvura. Ariko buriya nugerageze ukagerayo ku kazi, ugerageze utange serivisi inoze, bityo ugere ku ntego cyangwa se ugere hahandi dukunda kugenda tuvuga tugira tuti nk'abanyarwanda dufite intego twihaye tunoze serivisi, bityo dukomeze kugenda dutera duteza imbere igihugu cyacu. Yes, bivuze rero kugira ngo bigerweho nuko buri umwe wese yabigiramo uruhare kugira ngo ibyo byose bigerweho. Ni mu kiganiro Red True Service, aho na intumbero n'intego yacu bari ukugushikariza gukora ibyo byose nyine ukagerageza kubinoza neza. Murizere rero ko mu kiganiro ntabwo tuba turi twenyine, tuba turi kumwe n'abafatanyabikorwa batandukanye, ariko tukubwira nawe mu byo ukora umunsi ku munsi. Gana Isango Star TV yabari radio na televiziyo tugufashe kumenyekanisha ibyo ukora maze utere imbere, ariko bikesha Isango Star. Nibyo koko, dore ko Isango Star ni inyenyeri imurikira rubanda nk'uko mubizi. Dukorera hano mu mujyi rwagati, bityo tugane tugufashe kwamamariza. Dore ko bavuga ko niba wumva ko hari ibyo ukora umunsi ku wundi ariko ukabigumisha aho ngaho, ntabwo wagerageza gutera imbere cyangwa se kuba wamenyekana. Tugane rero tugufashe mu buryo bwo kwamamariza, yaba kuri radio, kuri televiziyo. Ibyo byose turabigukorera kandi mu buryo bwiza, kuri serivisi nziza kandi yihuse. Yes, ngira ngo rero twafata akaruhuko gatoya tugatumikira abadutumye mu buryo bugiye butandukanye, ariko icyo kigendera rero kugira ngo tuze twinjira mu gice cyacu cya kabiri, aho tuba tugiye gusesengura ku nsanganyamatsiko muri kubona itambuka kuri screen zanyu, aho turarangira n'umutumirwa ugiye kudufasha kugira ngo dusesengure kuri iyo nsanganyamatsiko. Dutumikire abadutumye, tugaruke mu kanya. Kabanga byose ni Nyirangarama. Yaba makwe, iminsi mikuru cyangwa se wakira abashyitsi, ntutangwe kuri Nyirangarama. Akanoza ngendo kuri ibyo byose ni urwibutso w'inshuti kazakuzirikana ubuziraherezo. Byose bikomoka kuri za mbuto z'umwimerere.
kabanga gakomoka kuri kwa rusenda piripiri ndetse na karusho inzoga y'umwimerere iva mu bitoki kandi byose bifite uburyo ye buzuye intunga mubiri nyirangarama nyirangarama reka tutu by'ukuri Abagira ni byiza bya Star Time. Tsindira ibihembo buri wa gatanu. Irimo televiziyo digitali ya rutura, ibikapu, amakayi n'amakaramu, imipira, ndetse n'amakarita yo guhamagara. Biroroshye cyane. Ku muguzi mushya, gura dekoderi ifite antene. Mbere yaguraga 2029, ubiragura 2020. Tuguhe na Classic Bouquet ifite sheni 68 ku buntu. Cyangwa ugure dekoderi ifite dishi y'igisahani ku mafaranga 30,000. Tuguhe amezi abiri ya bonus murebe sheni zose. Kandi rero ntucikwe no kugura televiziyo digitali, twakubise hasi ibiciro. Pusi 24 iri kugura 139,000 noneho ya televiziyo ikunzwe cyane ya Pusi 32 iri kugura amafaranga 179,000 ku muguzi usanzwe gura bonima y'ukwezi Star Times kudabagize n'ibyumweru bibiri wirebera bonima yisumbuyeho ku buntu ku muguzi umaze amezi abiri arenga ataragura ifatabuguzi gura bonima y'ukwezi ureba amezi abiri cyangwa ugura amezi abiri ureba amezi ane mbese iyo ugura yose turagukubira kabiri ntucikwe n'iyi poromosiyo udabagire n'ibyiza bya Star Times kuva tariki enye z'ukwezi kwa 12/2019 kugeza 31 z'ukwezi kwa mbere 2020 abatsinze bazajya batangazwa buri wa gatanu kuri televiziyo BTN isaa moya n'igice kugeza isaa mbiri z'ijoro Waba warigeze kugira inzozi zo kwambara ukaberwa ngo buri wese kubaza aho uhahira Gana Bride Image maze kwambike ukabye inzozi zawe barakwambika ukubona wese akakubwira ngo wambaye neza wow waba ufite ubukwe uri umukobwa se urashaka ikanzu nziza ibi byose nta handi wabisanga uretse muri Bride Image Bride Image ni duka ryambika abageni rikorera mu nyubako y'isoko rya Nyarugenge ni muri etage ya kabiri umuryango wa 64 tugufitiye amakote meza amakanzu y'abageni ikindi kandi iwacu umukiriya n'umwami ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 41 25 04 Bride Image kukwambika ukaberwa niyo ntego yacu wow Serivisi rero inoze ni umusingi iterambere rirambye icyo ngicyo cyo tugomba kugenderaho twese yaba ari usaba serivisi yaba ari nawe utanga serivisi nyine mu gihe yanoze nyine ni umusingi iterambere rirambye twabonye ko iterambere nyine rirambye ni iterambere ry'igihe kirekire turavuga ngo ni iterambere ry'igihe gito ni iterambere rikomeje rikura tukomeza gutera imbere nta gusubira inyuma ariko yango n'ibyo ngibyo byose rero bigerwaho n'uko serivisi izaba yatanzwe neza tubwira umunsi ku munsi ko tureba mu ma service atandukanye cyangwa ama sector atandukanye ese itangwa rya service rimeze rite yaba ari mu bikorera mu bigo bya leta mu bigo bye bitandukanye mu nganda mu macuruza bucuruza ibihamba ndetse n'ibicuruza ibiciritse aho kuri uyu mutsi wa none tukaba tugiye kunyarukira mu bijyanye na service zibira mu makwe mu makwe y'imiserivisi rero mu makwe kuri ngo harimo business itandukanye harimo abavugira inka harimo ndetse n'abasangiza amagambo muri rusange ari aba MC tujye kora iyi service yuwe musyanga abasangiza amagambo mu misango y'ubukwe ni service nayo birivikana kuko uyikoze hari icyo akura muva kuri service abatanze muri rusange iyi service ni service zo mu bukwe uko zakagenze neza kugira ngo muri rusange urakoze ubukwe dore ko ari ikintu bakoze ari ikintu kibaho rimwe gusa kimugendekere neza natwe twabwitabire kandi tunegerwe n'iyo service bagiye baduha bitandukanye nako twe nyero muri kiganiro tukaba turi kumwe na Rwogera Rwogera Erad akaba ari umusengizi w'amagambo wabigize umwuga mu misango y'ubukwe ndetse n'izindi gahunda zitandukanye ubwo muri rusange mu bizo mahanga ni umu MC kazi mu kiganiro cyacu cya True Service murakoze yes twabagezeho namwe kuko
hari serivisi mutanga serivisi muduha yabo mu bisango bwo kwindetse no muzindi gahunda zitandukanye ariko akaduka mere ko dutangirana aka kazi cyangwa serivisi y'UMC ibaze mu kigana gute nakoze nkuko bivuze ntwarwogera rade namaze imyaka irindwi ntanga serivisi UMC guhera 2012 urumva rero mu by'ukuri ni akazi katoroshye kandi akamazemo igihe kuko birumvikana yuko ufitemo uburambe bukomeye cyane yaba ari mu magambo yaba ndetse no muri serivisi utanga umunsi ku wundi wenda abadukurikiye baragenda badukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kugira ngo nabo bagende bibariza ibibazo bitandukanye tukiri hano bwana Elade nakwibarize mu by'ukuri ubona iyi serivisi mutanga umunsi ku wundi ugereranyije uko yaje reka tugaruke mu muco tube turetse kwita ku bintu bijyanye na serivisi ubona mu by'ukuri ku kijyanye n'umuco ibi bintu byaje guteze birakwiye koko ese hari ibyo bifasha abanyarwanda ubona bimeze gute urakoze kumbaza icyo kibazo uburyo nasubiza icyo kibazo buri mu buryo bubiri ubusanzwe ntibikwiye ko umuco ushobora gutanga wenda mu buryo nakwise nk'aho bugurishwa twebwe akazi dukora turakishyuza ariko iyo mu muco si byiza mu by'ukuri ko ushobora gucuruza umuco kandi mu gihugu cyawe ariko ngiye kubisubiza mu bundi buryo uko igihugu kigenda gihinduka mu iterambere gihindura n'ibintu byose n'imico rimwe na rimwe yahinduka nubwo hari ibidahinduka ku buryo nakwita completely ariko hari ibyahindutse so mu byahindutse rero haje nuko dutanga izi serivisi icya mbere ni uko zinogera abo tuziha icya kabiri ni uko natwe hari icyo zidufasha muri twebwe mu mibereho yacu ya buri munsi niyo mpamvu rero nakubwira ko iyi serivisi turayitanga kandi bamwe mu bo tuziha baranezerwa birabanyura kubera ko biba bigaragara ko hari uruhare runini dufite mu gutuma ubukwe cyangwa se ibirori by'umuntu cyangwa se by'abantu gurupe runaka bigenda neza muri rusange hari icyo ugarutse ati umuco ntabwo ugurishwa tugarutse na serivisi tunaga kureba kuri ubu ngubu zijyanye n'ubukwe usanga ahanini byose bisigaye bigurishwa ari abavugira inka ari bari abasaza n'ubyumwihariko nabo ugasanga barishyurwa ugasanga barishyurwa ibi ngibi byaje nyuma yuko nyuma y'icyo gihe cyangwa uko wabigize mu myaka irindwi ishize imyaka hambere ho nyine wagombye gusaba ugasa ku musaza mu muryango akamujya kugasabira n'ubundi akazana nawe ugiye guhangana kuko uko bameze nk'aho bahanganye ngira ngo impamvu bisigaye byishyurwa nuko bari abasaza mu miryango batagihari hakaba bari imbarwa bityo kuba ari imbarwa ugasanga nugiye gukora ubukwe ngiye kumwishyura n'uragiye kumwishyura ubona bisigaye biterwa n'iki ubundi iyo ugarutse gato ku muco ujye nko gusobanura umuco ari iki usanga umuco ni nk'uruhurirane rw'ibigize cyangwa se rw'ibiranga umuntu nk'urwo ruhurirane rero urambwiye uti kera byajyaga bikorerwa ubuntu umuntu akazana umusaza wo muri famiye so cyangwa akaba yahaguruka akajya kugusabira so wanyu se cyangwa se umuranga agahaguruka akajya gusaba mu misango y'ubukwe bwo hambere bitarimo ikiguzi ariko urambwira uti uyu munsi wa none ni uko abasaza batakibaho ntabwo navuga ko abasaza batakibaho bari ariko kubera kwihuta kw'iterambere niko navuga abantu bihugiyeho cyane bajya mu bindi hagira nabyita ko hari igice kimwe gisa naho cyabangamiwe kirimo n'uwo muco abantu bihugiraho niyo mpamvu ushobora gusanga njyewe bashobora kunshakisha kandi famiye igizwe n'abantu barenga igihumbi bazatanga ubukwe ugasanga bari gushakisha umuntu bazishyura amafaranga kandi nabwo baba bakwiye kubikora nuko ntawe bafite cyangwa se nuko ntawe ugeze abitekerezaho kubikora yego
Ese bwana Ilade tukiri hano ibi bintu mukuru umunsi wundi UMC cyangwa se umusangiza w'amagambo ni ibintu byigwa ni ibintu biba byaravuye mu muryango mu byukuri wadufashwa tubwira kugira ngo turebe se koko nkuko ari ubikomoje ugira uti mu muryango hari umuryango ufite abantu barenga igihumbi cyangwa se ugasanga bafite abantu benshi cyane ariko noneho bagashaka rwogera ese ibi bintu ni ibintu mugenda mukiga hari ubundi bumenyi burenzeho mwigamo cyangwa n'ubundi abari umuco bifite aho bituruka mu muryango abantu benshi bakunda kubimbaza n'abantu nagiye nkorera benshi cyangwa se twagiye duhurira mu bukwe cyangwa mu bindi birori nakunze kugaruka ku cyo kibazo cyane bambaza ibyo ukora ni impano cyangwa warabyize mu by'ukuri wenda hari aho babyiga cyangwa se hari n'abahugurana hagati yabo ariko njyewe navuga ko ni inspiration yanjye nagize nuko nari mfite eloquence nshobora kuvuga mu ruhame ntabwo nigeze ngiga kuko njyewe ibyo nakwita nka kariyeri yanjye ndi umugoronome ntaho rero byari guhurira guhera mu mashuri yisumbuye secondaire kaminuza no gukomeza ndumugoronome ibi rero byaje ari nk'impano yanjye bivuze ngo ni ahantu ho kubihugurirwa ashobora kuba hahari cyangwa se ibindi byiyongeye ntaho nigeze ngira nta n'umuntu nigeze ngira umpugura icyakoze nkigera i Kigali nahuye n'umuntu nakwita ko ari we wamfashije kuba nagiramo ibi bintu nawe ni UMC yari nk'ari umudo wanjye najyaga mureba nkabona kuri ibintu byiza noneho tuganiriye arambwira ko we anabikora bakamuha amafaranga kubera ko njyewe nari mu mwana ufite impano y'ikinyarwanda narasigaga ibisigo bisanzwe ndavuga why not nanjye ntaza nkajya muri ibi bintu niba birimo amafaranga nkava mu cyaro ndaza ni UMC witwa Gatete atuye hano hepfo ngira ngo Kimisagara icyo yakoze nta kindi ntabwo yigeze anyigisha ariko yarantinyumiye yaramfashe akajya akamfata nk'uko ati mwohereje hariya ngenda ukore nkagenda mbona birakunze bivuze ko hariya amagambo akakaye mushyiramo iyo mwicaye numva hari amagambo akakaye muvuga bivuze ko ni amagambo yanyu bwite nta handi muyiga cyangwa nta handi muyasoma ni amagambo yanjye bwite ntabwo nigeze mfata umwanya wanyu ngo njye gushaka ibitabo nsome ntabwo nigeze njya muri library gushaka ibitabo ya ni amagambo yanjye bwite iyo mfashe mikorofone igisohotse hafi ni iryo mvuga ariko ribanza rigakorerwa ubugororangingo rigasohoka rizima ku buryo ritari bugire icyashara insinga cyangwa se ngo rirebwe nabi nabo ndi kuribwira ugarutse ku kintu cyiza cyane ati nkabanza nkarikora ubugororangingo kugira ngo ritasiga icyasha cyangwa rikabangamira uwo bibwiye ngo twinjiye ku kijyanye na serivisi mu gihe uri kuyitanga mbere ko tukinjira aho uri we Rwogera iyo bavuze serivisi inoze muri rusange bihuje na serivisi babisanishije n'akazi akora ni serivisi yakagombye kubitera kuko niyo nsanganyamatsiko siko turi kureba gute ni gute yaba inoze iyo uvuga serivisi inoze icya mbere numva ibintu bibiri numva umuntu utanga serivisi nkumva n'uyihabwa serivisi inoze ishobora kunozwa n'uyitanga ariko ikanogera uyihabwa serivisi inoze rero kuri jyewe ni ugutanga serivisi nk'uko umuntu ayikeneye kandi ku gihe ushobora gutanga serivisi ariko ukayitanga imburagihe numva idashobora kuba inoze ushobora gutanga serivisi ariko ukayitanga ku buryo nyirayo atayikeneye ku buryo umuzi yari ayitezemo cyangwa se umwimerere yumvaga igomba kuba ifite ugasanga ntuhuza n'iyo requirement ugasanga bigaragaye ko udatanze serivisi inoze serivisi inoze kuri jye ni serivisi ihawe umuntu uyikeneye kandi ku gihe uko ayifuza
Ese ahanga noneho rwogera kuki nuwarugarutse ugira uti mu byukuri twe ngiyewe ntago nigeze ngira aho nshobora kuba narize cyangwa se training runaka ngo nje kwihugura mu byo nkora umunsi ku wundi ahanga ntago byaba ahanga ndashaka kugira ngo tubisanishe na service turi mu kiganiro kijyanye n'imitangire ya service ntibyaba ahanini cyane birimo bigenda bigaragara ko bamwe mukora uyu mwuga mu byukuri mudafite aho mwihugurira cyangwa se ibindi byimbitse mu bijyanye no kunoza akazi mukora bishobora kugenda byonona service ya wa muntu wa wagushyize hari imbere kugira ngo ube urumwe mu bagenda basandiza amagambo cyangwa ube umusanisha w'amagambo numva akenshi ntaho bishobora kubangamirana kubera ko nkanjye iyo ngiye gutanga service ndabanza nkamenya ngo nimba nkeneyeho service ayinkeneyeho ryari noneho ngiye nk'iprogramme kavuga ngo nshobora wenda kuba mfite n'akazi ariko mbonye mfite akazi kuko njye mfite kalenda nkagenda makinga umunsi ku wundi umunsi ku wundi uyu munsi nzakora iki uyu munsi nzakora iki iyo bibaye ngombwa ko umuntu ankenera mfite akandi kazi ntabwo umwemerera iyo serivisi njye mubwira ko ntahari byaba ngombwa nkamufasha kumushakira abandi bazamufasha kuko mba nziranye n'abandi bantu bakora bimwe nk'ibyo nkora dukira aho ngaho hari icyo wagarutse kijyanye n'amasaha mu gihe winjiye mu kazi na serivisi uri kuyitanga ngira ngo uriya muntu ugiye gukora ibirori cyangwa ugiye gukora ubwirumvikana hari amasezerano mugirana kuvuga ati wenda ni ugutangira nzaza serivisi nyigo wenda kuva saa kumi n'ebyiri kugera saa tatu kuko usanga kujya mu bukwe n'ejo n'ibyatubayeho ugasanga abantu bagiye gutanga impano muri buseko ati umuntu agiye kuvuga ijambo rikurikiza riherekeza impano atanze usanga demesera aramukase niba ashyize indirimbo aramukase ati hari n'ijambo mu buseko akoresheje abantu twari turi kumwe aravuga se ubusibe nyir'ubukwe aravuga ati aho yavugaga ati ni njye wiriwe buri uko nyine umva hari amagambo yo kugenda akoresha nk'aho nyine avuga ati niba ari master of ceremony ariko uvuga ko ni njye wenyine uyu master nyine w'ubukwe uvuga ko titire ni cyo niko ivuga ariko kumva ko abuyoboye nyine ku buryo icyo avuze ari cyo niba ari igihe imana tugize ahangaha ibi ngibi wenda ngira ngo ko nta guca ijambo mu masezerano harimo iki kijyanye n'amasaha kuvuga ati niba zarenze umwemeje saa tatu kubukarangira saa yine amafaranga arayongeza akaba ariyo wenda mpamvu mugenda mukata abantu ni ukubera iki kuko iyo bayikoresheje serivisi ni twe wenda n'ikindi nakongera kuri mugenzi wanjye nakungana mugenzi wanjye hari naho usanga mu by'ukuri aba emusi rimwe na rimwe bavuga amagambo atajyanye cyangwa se ugasanga bakarengera rimwe na rimwe ugasanga mu by'uko ari nayo mpamvu wenda twatekereje kino kintu kugira ngo tubatumire namwe mubitubwireho ugasanga mu by'ukuri niba orujene yakwizeye akavuga ati rwogera niwe uri munyoborere kino gitaramo rimwe na rimwe ugasanga atangiriye mu magambo cyangwa se atangiye kwivuga ibintu byinshi cyane aho abicaye aho ngo bakatangira kwivugata cyangwa se bakatangira kuvuga bati mu by'ukuri uyu MCC ibi ni ibice atangiye kutubwira ese turabikeneye bino byo mu byumva gute ntabwo nsubiza Eugene mu by'ukuri iyo tuvuze umwanditsi w'umwuga cyangwa se uri porofesiyoneri bivuze uruhurirane rw'ibintu nka bingahe cya mbere ugomba kubahiriza igihe ukaba ponctuelle icya kabiri kuba umunsi w'umwuga si ukujya mu bukwe ugiye gushyanuka ubwo nawe ndabeho gusubiza byagiye bigaragara ko hari abantu bintu birabaye umunsi mu buryo bukurikira ugasanga umunsi uramuhamagaye umubwiye ko wenda ufite dote izatangira saa tatu cyangwa se ufite resebusiyo izatangira saa kumi n'imwe akakubwira saa tatu zigeze ko ageze nk'i Rwamagana aza kandi abakwe bari ku irembo kandi niwe wakira abakwe akabicaza ni ikintu rero cyagiye gituma abantu iyo serivisi yapfuye abantu binubira serivisi abayobozi batanga ariko kimwe mu bintu ngarukaho ni uko abantu nk'abo ngabo ntabwo nabita ko ari abayobozi b'umwuga byagiye bibaho ugasanga rimwe na rimwe ntanabonetse ugasanga rimwe na rimwe uwagize icyo nakwita nk'igifu kigali yakomanze ubukwe bwinshi cyangwa se yafashe ubukwe bwinshi ugasanga ku munsi wawe akatinze line
ntimuhuje gihandi kandi wenda waramwishyuye waramuhaye avance ibyo rero ntago navuga ko umuntu ari umuyobozi w'umwuga mu by'ukuri umuyobozi w'umwuga ni umuyobozi ibyo akora byose biba biri ku murongo nyamwumvikanye isaha nahagere ku gihe ikindi cyagiye kigaragara wa mugani wabigarutseho hano musigende ukagira ngo ubukwe bwose nubwe kandi ubukwe ni uruhurirane rw'abantu babutashye abageni abasaza basaba n'abasabana bakwe nyine n'izindi serivisi zitangirwamo hari kwiyakira kugira gute nibwo bukwe ufashe rero umwanya wose ukawumara uvuga rimwe na rimwe hari nagiye mbubona wa mugani ugasanga umwe musagiye kuririmba ntibamutumiye nka bandi sitorero cyane tangira kwivuga ibivugo byinshi cyane byinshi cyane bira rero akenshi ngiye nkina wenda singiye gutanga inama ariko nanayitanga bibaye byiza umwe musiramenya icyo agiye gukora no guhuza impande ebyiri zisabwa n'izisaba n'abageni nk'uruhande rwa gatatu ubundi ukashyira ku murongo cyangwa se ugakodinetinga ibikorwa cyangwa se schedule yose y'ubukwe niba harimo itorero ukamenya umwanya waryo ukamenya rikoresha igihe kingana iki niba harimo bandi niba harimo kurya niba harimo buri kimwe cyose niba harimo umwanya w'impano ndabigarukaho rero ikintu dufite kikibangamye mu kazi kacu gituma n'ibyo byose biba ni ukutubahiriza igihe sinzi niba ari ikibazo kiri mu Rwanda cyangwa tugisangiye n'ibindi bihugu nka Afurika cyangwa n'isi ariko ikintu cyo kutubahiriza igihe kirimo ndafata nk'urugero nka Fiona wenda afite ubukwe ku wa gatandatu ugasanga njye yambwiye ko afite ubukwe saa tatu za mu gitondo ugasanga arabyutse agiye muri salo gukoresha imisatsi inzara bya bindi by'abakobwa kubakora isura agiyemo saa mbiri kandi ari busabwe saa tatu ugasanga abantu baje gusaba bagera hariya ku irembo igihe cyo kwinjira kigeze ngo bibagiwe ngo inzoga zo gusaba ngo bibagiwe ngo ururabyo rw'umusore bikabahagarika rukajya nko kuva nko ku ruyenzi n'urugero ibyo byose biraza bikica igihe kandi rero njyewe niba nkora nk'umuyobozi w'umwuga n'urugero kuri njyewe ugiye kumbangamira kuko nshobora kuba mfite dote yawe ya saa tatu ariko nzi ko iri burangire wenda saa sita n'urugero nkajya kwitegura resebusiyo ya nimugoroba y'akandi kazi iyo rero bigeze urwo ruvangitirane niyo rubaye n'ahandi usanga abayobozi batangira kugira gute gusa naho basa n'abirukankisha ibintu kandi bitakabaye ngombwa ko byirukanka abategura ubukwe bwabo ntibicare bapange porotokole yabo bavuge ngo ubukwe bwacu niba ari aya masaha niba yubahirize kugira ngo nanjye nzaze nkore ibyo ngomba gukora kandi ku gihe bakorere ibyo bashaka na resebusiyo ni uko umuntu araza akakubwira ati resebusiyo tuzayitangira saa kumi bakageramo saa moya bakakubwira ngo dufite kuza gutwikurura saa ngahe mbese mu by'ukuri abantu niba hari abantu 500 buri wese wenda 100 muri bo bafite impano buri muntu wese wamuha 100 ngo avuge ntabwo byashoboka ariko babyubahirije bigatangira kwa kundi saa kumi nk'isaha bavuze buri wese yabona ijambo kandi amasaha tukayubahiriza bivuze ko natwe cyangwa se wa mugenerwabikorwa wa wundi ugiye gufasha muri bya birori bye twakabaye tumenye uko twakagombye kwitwara muri rwa rugo kugira ngo hagati yanjye nawe twuzuzanye mu bijyanye n'igihe byakwiye kuba byiza ubukwe nyoberwa n'impamvu bitagenda neza buri munsi ibi bintu mbigarukaho nkanabiganirira n'abo nkorera cyangwa se abo dukorana haba inama nyinshi z'ubukwe muri iki gihe ndetse hari abatangira kubitegura mu byiciro ariko nyoberwa impamvu ikintu cy'igihe cyananiranye mu bukwe iyo porotokole niyipfa ikicira ibintu byose iyo igihe cyanze ubukwe byanze bikunze ntabwo kuri njyewe ntabwo buba bwiza nk'uko wabyifuzaga nk'uko nabyifuzaga ahangaha
hari ikindi wagarutseho ugira uti mu byukuri hakabayeho MC bw'umwuga cyangwa se babandi bakora ugasanga rimwe na rimwe hajemo reka nkoreshe ijambo wakoreshe uti gushyanuka usanga mu byukuri atarabaye MC bw'umwuga ese ubu kuba MC bw'umwuga kandi watubwiye yuko mu byukuri ahangaha hatari hajyaho za training cyangwa se bya bigo bishaka kubafasha yaba ari ibigo by'umuco kubafasha gukurikiza amabwiriza n'amategeko mu byukuri umu MC w'umwuga aba ari umu MC umeze gute impamvu navuze kiriya kintu mu byukuri umu MC ni umusangiza w'amagambo nk'uko inyito yabo ibivuga cyangwa se nk'uko iryo jambo ribisobanura ariko nubwo ari umusangiza w'amagambo ntabwo ari umunyamagambo niyo mpamvu ngiye numva kujya mu bukwe hari biba bikujyanye icya mbere ntago ntituba tugiye kuronshinga amagambo dufite kubera ko ushobora kuvuga n'icyumweru kigashira nawe ubwawe utari umunsi wavuga ariko kugenda ukavuga amagambo menshi mu bukwe n'adakenewe rimwe na rimwe uzasanga abantu iyo ugiye kuvuga amagambo menshi mu bukwe uranabivanga ukavuga n'adakenewe bibaye byiza wowe warebana n'ubukwe ukavuga ngo nje mu bukwe nkeneye gutanga iyi serivisi ibindi ntabwo bindeba rero nugenda ukajya gukina komedi mu bukwe bizaba bihabanye cyane n'imisango bizaba bihabanye cyane n'ibyo abantu bakeneye bazakurambirwa bazino bazavuga uyu mwana cyangwa se uyu musore cyangwa se uyu mugabo kuko ibyo byiciro byose birakora ari mu biki nakora ibyo dushaka hari nabo batuka njye narabibonye cyane nabibonye umusaza akaba yamuhamagara cyangwa se akamuca mu ijambo yavuze utuntu twinshi cyane umusaza akamuca mu ijambo ati hora wakana ubwo rero kuki urindira ko umusaza akubwira ngo hora cyangwa se yayo watanze serivisi usabwa kandi ku gihe hari abayobozi bashyanuka nk'uko nabikubwiye ubundi umusaza niba ari umusaza yatumiwe n'umuryango ahagarariye umuryango ugasanga umuyobozi niba umusaza ageze gutya agasa naho akora akantu k'agafoto abantu bose ntabwo bazi ikinyarwanda ntabwo bazi imisango hari umuryango wifashisha umuntu ari nko kubura kugira nta muntu bafite ntibafite nawe amafaranga yo kwishyura reka dufate umuntu tumwifashishe ariko mu by'ukuri muha agaciro nk'uko yatowe n'umuryango arawuhagarariye ugasanga hari abayobozi uri no ku ruhande rwacu wenda n'urugero niba ari muri dote umusaza wacu usabwa ugasanga agize nk'akayereri wenda cyangwa se yavuze nk'ibintu cyangwa se ubonye hari etape hari icyo asimbutse ugashaka kujya kumukosora hari umusi iriya ni irere nibyo nitaga gushyana nta muntu ukosora umusaza yashyizweho n'umuryango nubwo yaba akoze ifuti nta mafuti y'umugabo nyine nibwo buryo bwe ahubwo shaka uburyo umusapotinga ariko bitarimo kujya kumukosora urajya kumukosora imbere y'abakwe araruzinga confidence umuryango ahagarariye ntabwo bigaragara neza ariko ugasanga umuyobozi agiye guca inyuma hari ibyo agiye uragorora umusaza gute wowe mureke ahubwo wowe ucungana n'uko hari ibijya gupfa bikureba niyo mpamvu usanga nyine hari abantu uko babivuze ugasanga agiye kwivuga akavuga ibintu byinshi cyane akaririmba agakina komedi akigana rimwe na rimwe ntabwo ari byiza iyo atabisabwe hari ababisaba nagiye mbona nk'abaye munsi agenda bakamubwira ati ufite impano yo kwigana twarabibonye watwiganiye kanaka akabikora ndiseguye nk'abo nkorera cyangwa se abo nzakorera ibyo ngiye ntabwo wabinsaba ntabwo nabishobora urakoze cyane yego twasaba akaruhuko gatoya cyane tugafata akaruhuko tukaza dusoma ibitekerezo by'abagiye batwandikira ngo nibakenera no kuduhamagara ku matelefone nibaboneka ubwo baturekurira dufate akaruhuko gato ngo tugaruke mu kanya bakaza no kutwohereza ubutumwa butandukanye murakoze mbonye igihugu cyacu yego rwanda we aho kigeze ubu mu iterambere nshima abakozi bose bakora mu birabahenze aborozi banyabukora
kaza imvura ihise kugira ngo utere imbere ibyo byose ubigiraho no kuba batanze service nyine inoze ugakora akazi kawe neza ugakanoza akabuza iterambere rizaboneka service inoze nyine ni umusingi w'iterambere rirambye ni icyo turi kugenda tugarukaho aho no turi kwibanda muri service zibira mu bisango y'ubukwe aho twibanza hanini kuri service y'usangiza mu magambo ngo ni UMC byi rusange aho tutari twenyine turi kumwe na rwongera akaba ari umuyobozi wabigize umwuga akabimaze imyaka irenga irindwi agufasha gusimbura kuri insanganyamatsiko tukiri kumwe bwana rwongera ni zaba ari izihe mbogamizi abantu bakora kano kazi kuri ubu ngubu gihura nazo biba byatuma gapfa muri rusange igashobora gupfa gaturutse ku giturutse kuri mwe mugakora cyangwa biturutse kubaha ibyo biraka cyangwa biturutse n'izindi mpande zitandukanye izi mbogamizi zituma akazi kanyu gakatanurwa umunsi ku munsi urugiranyije na mbere njyewe imbogamizi nabona cyangwa se nagiye mpura nazo zituma akazi katakorwa neza icya mbere ni uburyo tarajyaho neza kuko umuntu yagira na contract ihamye n'undi uyu munsi wa none biba nk'imbogamizi uvugana n'umuntu ati ubukwe bizagenda gutya uzamfasha ibi ugasanga nko ku munota wa nyuma urabona turikora mu cyizere ugasanga nko ku munota wa nyuma urakubwiye ati burya wanciye menshi burya wanciye menshi nabonye wa make cyangwa se nabonye w'ubuntu kandi mu by'ukuri nkanjye nk'umuyobozi wabigize umwuga iyo nkwemereye nkakubwira ni nzagukorera ni ukuvuga nta yindi telefone ngomba kwakira kuri uwo munsi cyangwa se muri icyo gihe ubwo rero ni ukuvuga ngo uwo munsi wimbwiye ejo bundi ufite ubukwe ubwo ngewe ndicaye iyo ni nk'imbogamizi imbogamizi ya kabiri haracyarimo abantu benshi bataramenya kubahiriza igihe ikintu cya mbere kiri ngombwa muri aka kazi rimwe na rimwe gituma mvuze ngo mpagaritse wenda kuyobora ubukwe ikintu cyaba kibiteye cya mbere ni igihe kubera ko umuntu iyo atubahirije igihe nka nyir'ubukwe ashobora gutuma ingenewe dukora nayo bitewe n'uko nanjye hari byinshi mba napanze gukora ku ruhande rwanjye urumva niba aka kanya mfite dote yawe mu gitondo nkaba mfite resepusiyo ndi bujye kuyobora i Musanze mba nta porogaramu nkavuga nti ndahaguruka hano saa saba dote yawe irangiye ngende ijye i Musanze nkayobore resepusiyo ya saa kumi n'imwe birakunda i Musanze kujyayo n'amasaha abiri cyangwa se atatu watinze ariko ugasanga umuntu dote ye igiye gutangira saa tanu mu by'ukuri igihe bibaye byiza niba barampaye avanse cyangwa se bibaye byiza nakureka sinareka kugera mu bukwe bwawe ariko bibaye byiza twakumvikana haba kuri telefone cyangwa kugera imbere nkagufasha gushaka undi nkigendera kubera ko ntabwo wubahirije ibyo twavuganye ibyo rero ni imbogamizi ikomeye cyane ikintu bita igihe cyananiye abantu mu bukwe bwo mu Rwanda ikindi hari kugenda havuka abantu basebya izina ryacu umuntu bakaba bari mu nama y'ubukwe ukumva n'uguhamagaye akavuga ngo nizere ko ngutagira aya magambo menshi nka bya bindi wahoze uvuga ngo nizere ko utagira aya magambo menshi kubera ko hari aho yabonye abantu bafite icyo hari icyo kibazo ukumva ucitse n'intege zo kugira icyo muvugana niba umuntu atangiye kuza avuga gutya
muravugana iki bose urajya kwisana ku muntu gusinyigira kandi atakureba mutari kuvugana biragoye aho ukumva ugiye kugwa akazi niwe yafite menshi ya nabyo byagiye bimbagamiza abantu bagiye baza muri aka kazi barakangiza umwana aratinya guhinga niyo yari ari mu cyaro kumva ko azi ikinyarwanda akabareka njye gushaka agakote njye kureba undi araza agakurikira akicara mu bukwe yabutashye akarekodinga nk'umuyobozi akagenda kwicara mu rugo aryamye nawe akabisubiramo ejo akavuga ati ndeye umunsi akagenda agafata ibintu akabyica ugasanga ni wa muntu ugiye kuyobora ubukwe atazi ko yanatangiza isengesho mu bukwe nk'umuco wacu atazi havuye iki gice hagiye ho iki atazi se abasaza igihe bashyamiranye cyane umugeni bitoroshye kumutanga ibyo bibaho ni imisango cyangwa baterana ubuse ndabigorora nte kandi mu kinyabupfura ugasanga ahubwo ni wa wundi nyine cyane undi wahoze uvuga ibyo nabyo byagiye bimbogamizi nyinshi cyane aka kazi kajemo abantu benshi kandi mu by'ukuri bataraba umwuga ari ba bandi bagifite iraha ry'amafaranga kurusha kureba akazi bari gukora ugasanga nyine ni wa muntu niba hari bangahe bamumenye ugasanga umuhaye ubukwe wese arabwakire kandi agafata avansi kandi ntabwo ushobora gufata ubukwe butatu bwose bwa doto umunsi umwe urumva se uzakora ako kazi urumva ibintu uzabitunganya byanze bikunda inshingano zawe zizaba uzaba ubaye marinete nibyo byagiye bibaha imbogamizi cyane birabangama bigera gute ariko icyo dushimira ni uko twebwe baduha serivisi kugeza uyu munsi nta muntu urazinubira kandi baduhamagara bakadushima nagiye nkorera benshi cyane yewe bakunda kumpamagara ari abari mu bihugu byo hanze za Amerika Canada mu Bubiligi hehe nagiye nkorera za Uganda za Tanzania bose kugeza uyu munsi nanone baracyahamagara bakampuza n'abantu kandi bagashima serivisi nabahaye kuri njye biranyura gusa imbogamizi zo ni izo kuri njye imbogamizi za mbere ni igihe iyo ushyize igihe njye birambangamira Ese Bwana Rwogera tukiri aha ngaha tukireba imbogamizi zitandukanye wagiye utugaragariza ubona mu by'ukuri none hari igiki cyakorwa ubwo ndavuga ku kijyanye na kahe ryanyu cyangwa se na n'ibyo mukuru umunsi ku wundi ubona izi mbogamizi burya abanyarwanda tuzi kwishakamo ibisubizo kandi tukabibona aha ngaha ubona izi mbogamizi zose zirimo zigenda zigaragara nk'uko uzidushyiriye hanze ubona ari igiki cyakorwa wenda Fiona nakunganiye kuko tugana no ku musozi akadusubiza n'icyarimwe n'icyakorwa ko tunareba twagiye tubona ko abantu bihangiye mu batandukanye bari nka gukora umwuga w'ubukomisiyoneri hari kubishyize hamwe bakora ihuriro uvuga ati bashyiraho n'amategeko uburyo uvuga ati nta muntu uzakora kano kazi atari muri ihuriro atari muri ihuriro n'undi wese uzajya gutanga icyo kiraka azajya muri iri huriro avuga ati ndifuza umuyobozi bamwereke dufite abanabatura mu umwe nta wundi uzongera gukora kano kazi atari muri ihuriro kuko uzinjira mu ihuriro hari ibyo azaba yujuje mutekereza ki gukora ikintu nk'icyo ngicyo ku buryo kumva ko serivisi yanjye zawe bayise ifite umutekano ku buryo nta muntu waguhaye ikiraka hari amasezerano mwiye mwagiranye biturutse mu ihuriro mutekereza ki ufata icyo kiraka murakoze kuri iki kibazo nanjye ubwanjye nagiye mbitekereza kuva kera nkanahura n'abantu babifite mu nshingano nagiye mpura na za minisiteri nagiye mpura n'abayobora inteko y'ururimi n'umuco nyarwanda ibyo bintu tukabivugaho ariko nagaruka ngiye nicaye nkabona atari ibintu bishobora kunyorohera icya mbere ndabivuga nagiye ntekereza ko ikintu cya mbere cyari nko kuba cyiza hari nko gushyirwaho nk'icyo nakwita nk'itorero cyangwa se nk'urugerero rucingano rw'abo twita ba ensi cyangwa se abavugira inka cyangwa se abafite aho bahuriye n'ubukwe mu by'ukuri bakaduteraninga ku kubahiriza ibyo dusabwa inshingano zacu ya serivisi gutanga serivisi neza noneho tukaba turi abantu tudadiye mu mwuga wacu no mu kazi dukora ku buryo tutazagirana ikibazo n'abadukeneye cyangwa se nabo batazadutera ibibazo ariko ibyo bintu byagenze biguru ntege cyangwa se na leta y'u rwanda yazadufasha kubera ko
igice cy'ubukwe ni igice navuga ko gifite uruhare rukomeye mu muco nyarwanda rukomeye mu muco nyarwanda kigaragara cyane kubera ko niho umuco ubundi ugaragara wenda ntabwo tugisabisha cyangwa dusabe nko hambere kubera ko umuco wagiye uhinduka aho umukobwa yahekwaga mu ngobyi ubu ngubu imodoka zaraje ingobyi zasigaye z'abarwayi nabwo aho imodoka zitabasha kugera ariko niba ibintu byarahindutse twari dukwiye ministeri cyangwa se abafite mu bikorwa afite umuco mu nshingano zabo bakadufasha abenshi baratuzi abayemusi dukora kinyamwuga urumva nabo tugiye natwe tuzi ubwabo twabishakira abo tubona bagerageza gukora ariko ministeri ikagira uburyo yadufasha ngarutse ku cyo wari uvuze cyo kugira ihuriro njye nagiye mbitekereza kimwe nk'uko n'abandi babitekereje ariko kugeza uyu munsi ntabwo birakunda twatekereje kuba twashyiraho nk'icyo nakwita nk'urugaga urugaga rw'abayemusi njya nkunda kubibona ukabona hari niba ari amakampani agatanga nk'utuntu niba dekora niba ugiye gute dutanga n'abayemusi tugira gute ukibaza se barabatanga ariko wenda ni komisiyo akenshi hano komisiyo ya ni ubuhe buryo batangamo abayemusi bari kumwe se mu rugaga cyangwa mu iyo kampani bafite tin number muri RDB ukibaza uyu birebye usanga atari ko bimeze afite wenda tin number y'akazi akora ariko ntabwo afite tin number yo gucuruza mu muyobozi numva ibyo ngibyo bikora nka komisiyo ibyo rero bintu twarabitekereje ariko hakurikira abari b'imbogamizi zihari no kuba iki kintu cyabaye nk'aho kidashyirwamo imbaraga cyane haba ku babikora haba no ku batureberera muri rusange ukibaza uti nidushyiraho urugaga n'urugero dushyizeho urugaga rw'abayemusi abantu bavugira inka abasaza basaba basabwa turi hamwe dushyizeho urugaga bizasaba ngo nta wundi muntu uzajya gukora ibyo bintu atari mu rugaga kuko nibiba akajya kubikora twebwe tuzatubangamira kubera ko twebwe n'amategeko wenda yamuhana ariko se mu muco nyarwanda nitugaruka ku muco nzaza ku muntu wenda yaje murumvikana guhumbi wenda 50 uramukorera ninza kumbwira uyu muntu ko ari gukora bite atari mu rugaga ukambwira ati twebwe ntabwo twikira uyu munsi n'umusaza wanjye nzavuga ngo iki leta zizagarara hariya ivuge ngo nta muntu wemerewe kuyobora ubukwe atari mu rugaga kandi bishoboka ko nanjye nka musaza w'umukobwa Fiona ni mushiki wanjye ntibakoze ubukwe ngomba guhagarara nkafata mikoro nkabuyobora ibyo se nabyo birakenera ko nzajya mu rugaga ntiyanyishyuye urumva rero bizaba imbogamizi nyinshi cyane kugira ngo tujye twiruka ahantu hose habaye ubukwe dushakisha ngo ninde muyobozi wakoze atari mu rugaga biragoye wenda ukiraho no guciye mu ijambo icyo bizaba bifasha icyo tubikora ahanini bizaba bifasha mwebwe kuko njyewe niba ndi umuntu wifuza ko kubwange bizaba muri porofesiyoneri bitazaba urimo akajagari cyangwa umuntu nubira ati ntabwo abikora kinyamwuga nzabanza aho nkura abantu umwuga kuko hari umuntu ushobora kuba wenda ufite aka kanya ushobora kuba ufite ubukwe akeneye ibintu byo kujya ku murongo akakubura wowe kuko nta hazi agukura akajya kuraruza undi yahawe n'umuntu runaka atize ariko azi ko hari urugaga ari urugaga ruraganwa n'abifite iyo nifite ngewe nkeneye umuntu nkura ibintu by'ikinyamwuga ndagana urugaga nyukura ariko mu gihe rudahari ndafata uwo mbonye neza bwice mvuga ati ndabaga ariko mu gihe rwa ruhari ntabaga wenda ahangaha ntunganiye na mugenzi wanjye Elade usanga mu by'ukuri urabona ko igihugu cyacu kiri mu iterambere ryihuta turimo turagenda dushyira hamwe muri rwego rwo kugira ngo twumve ko serivisi yanoga ariko tuzi umuzi nyirizi naho yahera turareba rero abenshi ubungubu ku kijyanye n'iki kintu turiho cyangwa se kuri insanganyamatsiko turiho abenshi baravuga bati ariko ubundi ibi bintu kubona ari ibintu by'akajagari ubundi bivuyeho hari ikibazo hari icyo byaba gushaka umuyemusi urumva rero nk'uko mugenzi wanjye yarabikomoje agira ati hariho wa muntu ushobora guturuka iriya akavuga ati njyewe ndifashije kugira ngo ibintu byanjye bigende neza ndajya muri rwa rugaga kuko niho ndi busange umuntu uri bumfashe kugira ngo ugere kuri ya ntego yanjye cyangwa se mfite aho namurega mfite aho namuzeye
ubwo rero wenda n'ikindi wagarutse ugira uti usanga nk'abafite mu nshingano bataratubaye hafi nibaza nashidikanya ko ntago ministeri ziterura y'ubwayo ngo ijye gushaka wa muntu mwebwe ubwanyu mutaragize intambwe mutera nibaza rero cyangwa se nge mbona hari icyo mwagakoze kugira ngo umbye kuri service yanyu nuke je ndabyumva kandi cyane byana byiza kurusha kubera ko umuntu avuze ati ngiye gushakira umuntu mu rugaga nuko yamwizeye kurusha ko yaza kumushakira mu gikari cyangwa kubaza Fiona cyangwa undi wahehe yego wundi twabonye mu kwe bwa runaka hari urugaga runaka dufite profile aregenda cyangwa ariko kimwe mu bintu navuga natwarimo uruhare rwacu nk'uko wabivuze nuko wenda twagiye tubigenza biguru intege twarimo uruhare rwacu nk'aba MC yaba byashobokaga tukabona uburyo duhura tugahura tukabyumvikanaho ikibazo buriya no kugira ngo ubone abantu muhure mwumvikane ku bintu nk'ibyo ngibyo nibyo ni ibintu bigoye ariko duhuye tukagira ikintu twumvikana tukagenda tukagana inteko y'ururimi n'umuco nk'ababifite mu nshingano tukagana minisiteri y'umuco bya byose ntabwo badusubiza inyuma ku gitekerezo twagira ariko haracyarimo ikintu nakwita nk'urugendo haracyarimo nk'urugendo ariko na minisiteri wenda bakurikira itangazamakuru iyo muteguye ikiganiro nk'icyo wenda baradukurikira habaho icyo nakwita nk'ubukangurambaga bukadufasha tukazahura nk'aba MC tukazahura nk'aba basaza barahari benshi cyane bafite ubunararibonye mu bukwe bakodeshwa mugani barahari abatahira bavuga inka bishyurwa bakaba baduhuza tukabiganira ariko turi hamwe abyita niba ari nka kadashipu cyangwa se nk'icyo ariko tukadadira bakatudadiza buri wese agatanga serivisi yumva ko atari ugushaka indonke gusa ahubwo ari no gusigasira umuco kumva ko u Rwanda rushobora kuzamura idarapo mu muco ubigizemo uruhare ukumva ko nta hantu na hamwe ushobora kubogama cyangwa se utange serivisi nabi nk'uko twatangiye tubivuga numva rero uruhare nk'aba MC bagenzi banjye ngiye nabasaba bishoboka tukaba twahura cyangwa se n'ubishoboye mu buryo bwo gutanga serivisi nziza ako hari igitaringa ku giti cye akavuga ati njyewe mfite kampani yanjye ndi umwese nabyo byagira nkanjye njyewe nk'abakiriya banjye mfite kampani yanjye isanzwe ariko itari iya MC isanzwe y'ubucuruzi unashaka njyewe ko nkoresha MC nkayisorera nabyo nabikora mbishaka ariko ntabwo cyangwa se ushaka ko nguha nka fagitire yemeza wenda ko ibyo tugiye kugishyira mu masezerano biza bifite sekirite njye nabigukorera ariko buriya niyo fera fose niko najyaga numva abantu bavuga ariko ni nako bimeze niyo realite bibaye byiza nk'abaye munsi tugahura tukihuza barahari bashoboye hano hanze hari abahungu pe ibi bintu babishoboye babimazemo iminsi kandi bizewe hari abagabo bubatse babishoboye bamazemo iminsi bizewe hari abasaza basaba babimazemo iminsi bizewe batakirimangatanya cyangwa se baca hirya no hino hari abatahira bavuga inka beza bakora ibintu byiza atari ba banazaga ukagira ngo arimo arasoma iduwa cyangwa utamenye ibintu ari kuvuga ibyo bibaho sinzi niba mutahama kwe hari umuntu uza yitwa nk'umutahira ukavuga mu by'ukuri uyu muryango w'umuntu wamutoye cyangwa ereka erade icyo ntabwo ari ikibazo twakanibajije ni ukubera yuko hakiri imbitso mbogamizi zose watugaragarije ahubwo wenda tukwisabira twebwe turumva ko twasaba uwo dufite hano kugira ngo mu by'ukuri niba hari icyo wagenda ukadufasha kugira ngo tunoze iyi serivisi tuziko ino ntero kugira ngo tukubwire n'abandi badukurikiye ku buryo mwadufasha kugira ngo iyi serivisi n'inyine irusheho kunoka igitwice za ngaruka kugira ngo muri serivisi muri rusange zitangwa kuko byaba bibabaje urujene kumva ko nka Bwana Elade kubera akajagari amaze kubonamo kubera byinshi cyane abona bitagenda neza ashobora kureka umushinga cyangwa se ugasanga impano ye arayitakaje ibi rero byaba ari agahinda gakomeye ari nayo mpamvu dusaba kugira ngo niba hari icyo ugiye kudufasha hari aho ugiye kutuvuganira muri rwo kugira ngo dukomeze twiyubake nk'abanyarwanda ntidutakaze umuco ahubwo tuwusigasire kandi tuwusigasire ujyanye n'iyi serivisi turimo
tugenda tuvuga yewe ndaguma ngaruka ku kintu cyo kuba nasaba abahuza b'imisango cyangwa se abasangiza aba MC muri rusange ko twakwegerana nyuma yo kwegerana tukagana ministeri idufite mu nshingano y'umuco kubera ko ibyo dukora biri mu muco kandi buriya umuco ni ikintu gikomeye cyane ni inkingi ikomeye mu bukungu bw'igihugu n'imibanire y'abanyarwanda icyo kintu rero mu gihe cyanyeganyega cyangwa se inkingi yajegajega nkeka ko igihugu cyangwa se abagituye bashobora kugira icyo nakwita nka shite cyangwa se gusubira inyuma cyane haba mu bukungu mu mibereho myiza n'ibindi byose kubera ko umuco hari aho watakariye rero nkumva njye nasaba abayobozi bagenzi banjye ko bibaye byiza kurusha twakwegerana tukegera abadushinzwe abadufite mu nshingano tugakorana bakanaduhugura kubera kwenshi twumva ko turi abayobozi ariko ntabwo ntiduhagarara mu nshingano zacu uko bikwiye ntidukoresha ikinyarwanda uko bikwiye ugende ukoresha ikinyarwanda ugasanga haragiye kuvangavanga ibintu harugiye kugira gute menya ngo niba uri MC ugiye mu bukwe bwa kinyarwanda ukoresha ikinyarwanda niba bakeneye umuntu uvuga icyongereza niba muzanye bakore transaction yabo ariko njyewe ngiye gukoresha ikinyarwanda ukagenda uri strict ibyo bintu bakabidukorera hari abana benshi cyane bari kuza mwaka kazi nibyo navugaga n'ikinyarwanda batakizi ukumva ari guhuza amagambo nawe ubwo ushobora kumubwira ati nsobanurira mvuze atarishobora kuko yenda yabyunganye umuntu kanaka rero kandi minisiteri irahari irabishoboye inteko y'ururimi n'umuco irahari barabishoboye ayo mahugurwa bayatanga tukegerana bakaduhereza inshingano n'ubundi turazifite zo guhagarara ku muco nyarwanda kugira ngo utajigajiga aho dutanze serivisi tukazitanga ariko turi no kurinda navuga indangagaciro zacu urakoze cyane bwana Iradi katugushimire murakoze cyane turagushimiye ko twari kumwe na Rwogera Iradi akaba ari umuyobozi cyangwa umusangiza w'amagambo mu misango y'uko twari bagasiye serivisi zitangwa mu bukwe uko zakaragerageje kunozwa umunsi ku munsi dore ko ikicwice za ngaha twe nk'ikiganiro true service ni ukujya muri serivisi zitandukanye zitangwa tureba ni gute zakanogezwe cyangwa zakanogejwe kugira ngo twe tuzibona zitubwire kamushimire Fiona murakoze cyane Urgene yes kamushimire nawe Iradi murakoze cyane murakoze Fiona yes kamushimire abadufashe kuhangara bw'ibyuma kuri kamera harembo ho biri ndetse kuri kamera hariho biri kwanga ibyuma hariho ofisi mukomeze kunyibona gahunda za Isango Star TV murakoze cyane.